gurutse ngo umuntu ajye umugisha kandi ijambo nari mfite ariko ndarivuga ndavuga iminota ibiri gusa ndagira ngo nshimire abangaba bamaze gusezerana burundu naje kubera impamvu ebyiri impamvu ya mbere ni uko hari ababikira ba dominikani hari n'abangaba babuhawe tuzanye ndi mutoya nabo ari batoya cyangwa nta munyarwanda wari wajya amahari ariko rero twari inshuti cyane bakiri ruri aho bazi Kigali twaranganye wenda tuziyunga hanyuma n'abangaba basezeranye nzi yuko muri bo abahezaga misa ndi padiri hari abahereza banjye niyo mpamvu rero nabyumvise nkumva ngomba kuza kubashyigikira tubashyigikira rero n'ababyeyi babo kugira ngo bakomere tubifuriza ubutumwa bwiza nabivuze nsetse ariko byaba bikomeye mu bakobwa barafata irembo bagasaba bagakwa bagashyingira kandi bashyingiye bari burundu n'abangaba nabo rero niko byagenze bafashe irembo mu badominikani barasaba abadominikani barakoreye barabakwereye rero none umunsi bagiye burundu ndabifuriza y'urugendo rwiza bazaryoherwe n'ubuzima kandi azaryohereze n'abandi iyo twasezeranye gutya rero ni ukugira ngo turye akara tureshye n'abandi bari bazi ko bitashoboka kwiha Imana ko bishoboka babibabwiye Yezu arahamagara ashaka kutwitaba buri gihe rero tumubwira ngo karame akenshi turamubwira ngo ndanze iyo wanze zahubwira ngo kanga gukura ntitukange gukura rero tujye twemera maze dutumikira Imana ndashimira rero ababikira abadominikani bakuru utuma muri kiliziya icyatubenza ni uko ariyo ushinzwe abihaye Imana mu nama y'episkopi iyo mbonye akanya rero ntago mpabura iyo basezeranye nkabimenya njyayo kugira ngo nerekane yuko episkopi bahari kandi ko bari inyuma kandi ko dufatanyije ubutumwa murakoze rero tutakereza abandi bari inyuma yacu nifurije abasezeranye umunsi mwiza nifuriza ababyeyi babo umunsi mwiza kandi nifuriza n'umuryango wose n'inshuti zawo umunsi mwiza gutya dusabe umugisha usoza